Inna wilayi, ibintu bizacamo, ndabizi neza cyane. Sawa, ntarebi reka nzi mba mvugana n'uyu muntu gatoya, ndahita twongera tuvugane. Assalamu alaikum, shaka dogo. Boss, witonde, kadogo niso cyangwa ishati yambara agiye guca inyuma ya nyoko. Inna lahi wallahi. Ugize ngo? Niko sha, urororwa, urarerwa cyangwa urahirirwa cyangwa urahumekwa nk'umuceri wo mu kabande? Cyo si ikinyabupfura. Boss, kuzanye ibintu byo kuntukaza. Wese ko kari ari agatoma waruneye. Ako boss, ko wajya mu kanyangingo ko mu ntanga za so kwibagiriyemo ikinyabupfura. Ariko nimba njyebwe akanyangingo karabuzemo, we wagira ngo iyo ugiye kwiherera wiherera 50% by'ubwenge wavukanye. Ako boss, naho ngaho urakabije rwose, siko niherera gatanu ku munsi. Apu, ubwo nyine bwashizemo. Wabura inya gatanu ku munsi ugasigana ubwenge kandi ari bwunnye. Boss, ndumva utangiye kunkomeretsa, ndabona tutakumvikana. Gusa ibintu twavuganye byose byirengagize, ndashaka ko undangira ahantu nakora akaresitora ko kurya kuko meze nabi pe. Ushaka umurangi ahantu hari resitora? Yego rwose, ndabishaka, ndabikeneye pe. Okay, resitora, ngwino. Ngwino ibya make. Oya, ngwino nyikwereke, wigira ikibazo. Ah. Twagiye. Ushaka umurangi ya resitora? Cyane rwose. Urayikeneye? Cyane pe. Okay. Ikihe? Pesa, money. Mbere na mbere amafaranga. Ariko mu muco nyarwanda twararangiranaga kera. Ugize ngo? Ntago navukiye mu Rwanda. Nta kundi nyine. Shyira ahangaha. Ah, rero ifata tuno, n'ubundi natwo wakoreye. Uzi ko ibiceri ndetse niyo wahura n'imbwa mu nzira itakurangira? Zana sha, byose wabikoreye. Boss, ariko boss, nawe rero urakabya, ni sisi yajyana. Sinajya, se wambwiye ko ari makeya? Ah boss, nta nk'uko iruka, reka mpfe kukurangira, ariko no desa nta. Mujye muyafata mutuje shaba, yatuvunye. Ariko boss, ibiceri desa nawe ushoboye kuba Subize ugira nimba ubugugu. utayashaka. Oya, zana, nta kibazo. Ngandangira dore Reka bimeze. nkurangire, nta kibazo. Boss, ngiye kukurangira resitora, ariko resitora z'ahangaha zirahenze, zino desa ze witangisha. Resitora iteka ibiryo byiza biryoshye. Hariyo uziteka sima se? Oya, ntayo, wikwirirwa uvuga ibintu byinshi. Resitora ngiye kurangira Ni rero. rwose pe. Reba hariya. Hariya? Hariya, urahabona? Hariya ndi kuhabona. Wajya niwe uri kundangira. Oya, ntareba, inyereka, nyereka Manura rwose. icyo kiganza cye, hari ahantu uri kuhabona? Hariya ndahabona. Uramanuka uno muhanda. Umanuka uyu muhanda. Wajya niwe uri kundangira, tuza nkurangire cyangwa uhagera hasi. Naguhaye desa zanjye. Mbese zahise ni ngombwa ngo umvugireho ndi kukurangira? Nareba, ndahabona hariya. Se hariya wari unyeretse, se hariya? Hari urimo urahabona? Hariya ndahabona. Ugiye kumanuka uno muhanda. Uyu muhanda. Winsakuriza, ni njye uri kuranga ubu ngubu. Utambike iburyo. Uhita utambika hariya hirya. Uhite wongera usubire ibumoso ukuntu. Uku nguku ukata ibumoso. Kókẹ́jọ́ sínú náírà ọ̀tẹ̀ ti jáde jí wá. Mo lè jìyà lórí àwọn ọmọ ìlú. Oh my days, irú ọmọ wo wá rèé nítorí Ọlọ́run? Mo lè jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Mo jìyà lọ, you will move out. You will move out of this house. But I can't. You will move out of this house. Move to where? I don't care where you want to move to. You must move out. Ubwo rero boss, ugiye kumanuka uzamuke kariya kayira nakweretse, uhita umanuka mu muhanda uhari, urahita utambika ubona inzu y'ubururu. Ugize ngo? Iyo nzu y'ubururu. Nuyigeraho urahita utambika ku y'umutuku iri hirya, uhita uzamuka ku y'umukara, nurangiza urahita ubona inzu y'icyatsi nshyashya bayubatse ejo bundi. Dore niyo mu Biryogo ihari irenze. Urahita umanuka gato. Ubwo rero boss. I got broads in Atlanta, just to be in the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the. Boss, ni wowe? Ugize ngo Oya, ni mama wawe, njyewe nyine mu kazi kakuzanye kuko maso bakarimo. Aka kantu gakurura abakiriya. Ubwo ni umasura nyoko ubona azakora iki? Mama se ntabwo uri burezi? Uburezi bwigisha ku maso ariko. Ariko boss, aka kantu gakurura abakiriya. Iyo taya imeze nk'imbeba yiri urugi, urabona yakura umukiriya? Uwo mukiriya kureba nta bwenge agira. Subira mu kazi se nyine. Boss, Yesu ashimwe. Ugize ngo Ashimwe na nyoko. Hako mbega serivisi zanga kuva mu gitondo, wagira ngo ndadambitse hano. Ugize ngo ni ukuba ko hano nta seriveri uhari. We seriveri, ahantu muri nta serivisi hano. Mwana we, umuntu arashonze, yicaye hano kuva mu gitondo. Ubu kandi na boss kuvuga ngo afite abakozi, ariko nawe wasanga ari imbwa y'umugabo, ntawamenya. Hako mana we, seriveri, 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 we seriveri. Tuza we kamanara, uza abakiriya b'amamiliyoni n'amamiliyoni baba bari aha ngaha, uri gusakuza hejuru y'ubuceri desa we kamanara. Ugize ngo Ah, ngo ubicare 200. He, sha. Uzi kubara, wize neza. Shaka serive imwe, 200, 200, 200. Iyi nota si isa nka so 200. Wayibonye barigita idolari wa mbesire we, wayibonye we mwamuvuga ibyo mwatekereje. Ah, kiriya tugufasha iki se? Gafatwa wibye cyangwa wasambanye, njye nasese ku kibuga ko nkeneye gufasha. Ahe, amafaranga yawe undatisha, uzi ko atanagura n'ikarito y'amazi we? Yayirangura, ariko nawe uba udusuzuguye. Ushaka akazi cyangwa washaka gutaha? Boss, ndashaka akazi. Bwakira abakiriya rero vuba. Nzanira inyama z'ihene hariya nahereye. Bose mutihangane. Nta kibazo, ariko uriya mukozi wawe uburyo ibintu mwayivugurura. Aho ngaho. Inyama n'izi. Boss, ushobora kuba wari ushonje. Ahubwo se ntabwo wagabanya amagambo ukanzanira n'ibindi biro 5, ko n'ubundi inzara itarashira? Reka mbwire Mucoma garike irindi tungo, Gira vuba, maze ubundi akuzane. Uri gutinda rwose. Mucoma! Yego. Garika irindi tungo wowe. Nyuma y'ikibazo ufite urashaka kongera guteza ikibazo? Mwana giteza sha. Ugize ngo Ariko ibyacu bigakemuka. Oya, gitifu Ingurube arimo. bibye Arazi. kuva ejo bundi. Ari aho ikibazo. Gitifu! Kurira. Ibi ni ibiki? Ye nta na kimwe, ariko ikibazo kigakemuka. Oya, igisambo ko twagiye n'ubuhanuzi ko akimennye. Jesus is Lord. You end up in McDonald's. Gitifu, uzi ko wishe umuntu? Ngo nishe umuntu nyuma yo kuzengereza abantu bose, ngira ngo yiyemeje no gusenya kano kagari. None se wowe ufite ikihe kibazo? Gitifu, imwe muri resitora zo mu kagari kawe yangaburiye ingurube. Inalahi wala, ibi bintu ntabwo nabyemera, iki kibazo ugomba kugikemura. Ni ingurube bakugaburiye, nanigize ngo ni igikeri. Giti, iki kibazo cyanjye nutagikemura. Agakumiro n'amenyo y'umwuka, wakora iki? Ndigendera. Ntiwabyivugiye se? Ngaho igendera. Giti, ntariba, ariko ndigendeye pe, ndigendeye. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Hanyuma namwe mwicare hariya nakira ibibazo byanyu, mugire vuba. Mufite ikihe kibazo? Batwibye ingurube nawe. Cyangwa mwazicishije inzara zijya kwigira ibyo kurya? Mbese giti, ingurube igira ubwenge bwo kwishakira ibyo kurya? None we ko wagize ubwenge bwo kuza kurega? Mva giti, dukemurira ikibazo. Ugize ngo Nawe wo mu cyiciro cya mbere se bakwibye ingurube? Giti, bayinyibye rwose. Ni ikihe kigaragaza ko bayikwibye? Hanyuma iki kibwana cyaribyaye.